Ndagushimiye wowe ukinguye audio kandi nkwifuriza umugisha w'Imana kuko ugifite inyota yo gushaka kumva ijambo ry'Imana. Ndanagusuhuje rero mu izina ry'umwami uduhuje, umwami wacu Yesu Kristo watubambiwe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nshimiye Imana ko ari Imana ingiriye ubuntu rero kugira ngo ngusangize ijambo ry'Imana kuri uyu munsi wa gatatu w'icyumweru nk'uko bisanzwe muri Omega Church. Kwa gatatu duhabwa ijambo ry'Imana. Ngiye rero ugiye kuri gusangiza ni Eddie Musoni. Reka dusangire iri jambo ariko tubanje gusenga mu izina rya Yesu. Data, mu izina rya Yesu ndagushimiye. Ngushimiye umwanya umpaye kugira ngo tuganire n'uyu mwene data muri Kristo, n'uyu mwene data unyumva. Ndagusabye ngo Mwuka Wera unshoboze kugabura nk'uko wampaye, umbashishe kandi mwami twese twunguke. Arije uvuga, ari unyumva, twese mwami twiboneze uko iryo jambo ririmo riradusaba muri uyu mwanya. Urakoze, ni mu izina rya Yesu duseze dushima. Amen. Rero nkuko musanzwe mubizi, muri Omega turi kuri theme cyangwa insanganyamatsiko ivuga ngo njye ndi umukristo. Ntibihinduka rero, turacyari muri iyo nsanganyamatsiko. Ntibihindurwa nuko turi mu bihe bidasanzwe byaguma mu rugo, ahubwo Imana ihabwa icyubahiro iyo yashyizeho iyi nsanganyamatsiko. Ahubwo iyi teme ntivaho, ahubwo nitwe turushaho kwiboneza kujya bijyanye n'ibihe turimo. Njye ndi umukristo, ubwo Kristo abashaka kukwigisha ngo no mu bihe bidasanzwe, no mu bihe utarusanzwe uguma mu rugo nk'uku, mu bihe bidasanzwe aho mwugarijwe n'ibi na biriya, nabwo Imana irimo iravuga ngo nabwo umukristo. Wige kumenya ngo ese umukristo abaho ate mu bihe bigoye? Ese umukristo abaho se ate mu bihe bidasanzwe? Umukristo abaho gute? Ibyo nabyo ni irindi somo. Ariko uyu munsi njye icyo Imana yampaye nicyo ngiye kugusangiza. Nubwo ari njye ndi umukristo, ariko uyu mugoroba cyangwa se uyu mwanya ndagira ngo nkubwire getem ni sutem irimo aho ngaho ivuga ngo ubukristo bugusaba guhomba. Ubukristo no guhomba cyangwa se ubukristo bugusaba guhomba. Ibyo nk'umwana w'Imana ubimenye, ubisobanukirwe, ubyizere gutyo, niko biri, ni nako bimeze. Ubukristo bugusaba guhomba. Rero ndagira ngo nkubwire ngo iyo umaze kwakira Yesu, iyo umaze kuvuka ubwa kabiri, iyo umaze guha ubuzima bwawe Yesu Kristo, hariho ikintu kiba. Hariho ikintu kibaho, nuko ubutangiye ubundi buzima kandi utamenyereye. Imana idufashe. Nuko ubutangiye urugendo utaruzi, utarumenyereye, ukeneye rero kumenya amahame n'amabwiriza na discipline bigendanye n'ubwo buzima utangiye. Hari ibyo usanga rero udahuza n'uwo wizeye umwami Yesu ubwo niwe mvuga, bitajyanye n'ubwami winjiyemo. Imana idufashe cyane. Rero si umwami uhomba, si umwami witoza kugira ibyo arekura, ahubwo nijye, ni wowe dutangira kwitoza, ni wowe utangira kwitoza kurekura cyangwa se guhomba ibyo byose umwami adashima mu buzima yagusanganye. Imana idufashe njye nawe. Mu yandi magambo, intambara ya kamere n'umwuka ibitangiye. Emera rero uhombe ibyo kamere
wari warayimenyereje. Imana idufashe cyane. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana tudatinze kuko igihe kiba ari kigufi. Reka dusome Luka ibice 14 ku murongo wa 25. Turaza gusimbuka aho tugarukira, turaza gusimbuka dusome no wa 33 aho hepfo gatoya. Luka 14 25. Ijambo ry'Imana riravuga ngo iki? Uburyo gukurikira Yesu biruhije. Abantu benshi bajyanaga nawe. Arahindukira arababwira ati, umuntu uzaho ndi ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be na bene se na bashiki be n'ubugingo bwe, uwo ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Nawe unyumvira iryo jambo. Ariko nasomye numva iri jambo riramfashije ngo abantu benshi bajyanaga nawe, arahindukira atangira kubabwira. Nkunda Yesu. Yesu atandukanye, ni umwigisha utandukanye n'abigisha bamwe b'iki gihe. Kugendana n'abantu ukagera hano none ugatangira kubabwiza ukuri kugira ngo badakomeza kuyobagurika, none hatangira kubabwira kubyerekeranye no kugerageza kwitandukanya no kurekura no kwiyanga. Se burya mu Bukristo habamo bene ibi bintu bibamo, kuko Yesu yari akurikiwe n'abantu benshi. Ariko muri uko gukurikirwa n'abantu benshi byari bikeneye ko atangira kubabwira izindi nkuru batari bamenyere mu matwi yabo, kuko ibyo bari bamenyere kuri Yesu ni Yesu ubagirira neza, ubakiza indwara, ni Yesu ubakiriza ibibazo bitandukanye, ni Yesu bavanamo abadayimoni, ni Yesu ubagirira neza cyane cyane rwose kuri izo ndwara, kuri ubwo bumuga, kuri uko gutsikamirwa n'abadayimoni. Ibyo byose Yesu yarabikoraga. Ariko none hatangiye gukomeza babwira inkuru noneho zindi z'ibyerekeranye no kwiyanga no guhomba. Bakundwa, ubu buzima iyo Yesu abukora, iyo abuvugaho, iyo ategeka umushumba ati mushumba Omega, fata umukumbu ushumbye utangire uwushyire kuri urwo rufatiro, mutangire mumenyeshe abantu, buri muntu wese yiboneze, ushaka kujya mu ruhande rw'intama ajyemo, ushaka kujya mu ruhande rw'ihene ajyeyo, uza kuzavangura zavangura, ariko buri muntu wese amenye aho aherereye. Nshuti z'Imana, nuko tuba turi mu bihe Kristo arimo arategura itorero rye. Rero Yesu abantu benshi ngo bamukurikiye. Muri Bibiliya y'Icyongereza nacishijemo amaso niyo bita crowd. Ku bantu bize andi masomo ya Omega, nuko akenshi bagiye batwigisha iri somo ry'ukuntu Imana yije mu buzima bwacu ituvana muri community, mu bantu basanzwe baraho batazi Imana, Imana ikakurobanura ikakuvanayo. Ariko waza mugahurira handi muri igikundi gikurikiye Imana cyakijijwe, ari cyo crowd. Abo niko bari bameze rero igihe cya Yesu. Ariko iyo Yesu ababona ari crowd, ntabwo nanone akomeza kubishimira ngo mugere kuri urwo rugero. Ntukishimire kuguma aho ngaho. Murindi somo twize nanone nuko nanone habaho kwimurwa, ukava muri crowd ukinjira muri mu bantu bari committed, abantu biyemeje noneho gukurikira Yesu. Aho rero ni Imana nimira twinjiza wahariwe no kuba umukristo, kuko ntago biba bikiri bya bintu by'igihiriri byo gukurikira. Oya, aha biba bijemo noneho kuba committed. Kandi commitment rero iyo igusaba kugira ibyo uhomba, ibigusaba kugira ibyo ureka, igusaba kugira ibyo wigizayo.
aho rero niho ushobora kugenda kurindi somo nanone ryadufashije cyane byo kuba koa abantu noneho babanyamabanga ba Yesu, abo ni abantu bakorana na Yesu, abantu n'abantu bari kumwe na Yesu, babarana nawe, bakishimana nawe. Ariko ntukishimire kuguma muri crowd. Imana igufashe nanjye fashe shuti z'Imana. Rero umuntu wese utemera gusiga, utemera guhomba, nacishije amaso gatoya muri Bibiliya ntagatifu, guhomba uzi ukuntu babyita, babyita guhara. Umuntu umukristo wese, umuntu wese utaba urugendo rwa Gikristo rwe rutarimo guhara, guhomba, kurekura, ubwo si ubukristo. Turi ku isomo, turi ku iteme ivuga ngo njye ndi umukristo, kandi nkongera nanjye nkamanura hepfo gato ngo ubukristo butarimo guhomba, butarimo guhara, si ubukristo. Kandi inyigisho nazo ziteye z'iki gihe ni zirimo zirarwanya ibyo, yuko ndeka ntacyo ukwiriye guhara, nta n'icyo ukwiriye guhomba, ikorere byose mu bwami bishobora kuba byakunda. Ariko si Yesu, ni igisa nawe. Imana ifashe kandi nayo igufashe. Ibyo rero Paul intumwa amaze gukizwa yari ari muri crowd, yari ari mu gihiriri, ariko hari aho yari atangiye gusobanukirwa. Aho rero niho yandikira Abafilipi bice bitatu, naho yatangiye kubamenyesha nawe iby'iryo somo. Ariko ntarajya aho ngaho gato ku Bafilipi bice bitatu, nari nabemereye ko nabasomera aho ngaho kuri Luka 14:25, ariko nkaza kubasomera na 33. Haravuga ngo kuri 33 haravuga ngo umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite, utemera guhara ibyo afite byose. Ubwo ibyo afite byose nibyo ubwami yinjiyemo bidahwanye, cyangwa ubwami yinjiyemo budakunda. Umuntu rero wese muri mwe udasiga ibyo afite byose bihabanye n'iby'ubwami ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Uwo ni Yesu uvuga. Ubuse tunyureye hirya y'iryo jambo, tukwigisha irindi? Ngo ya ngwino nibyo ufite byose, ngo ya ngwino ngo nta kibazo, ngwino nizo kamera, ngwino oya. Emera noneho ngwino. Yesu yaraguhobere, yarakwakiri ukuri. Emera noneho jye nawe twemere atwuhagire. Ubu nibyo turiho, kandi twuhagirwa n'ijambo, twezwa n'ijambo, dukosorwa n'ijambo. Imana igufashe nanjye fashe. Ngo umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite byose, reka nongereho ngo bihabanye n'ubwami bw'Imana, ntashobora kumwigishwa wa Yesu. Ibyo rero nibyo Paul yatahuye. Yandikira Abafilipi avugamo iki kintu ibice bitatu ku murongo wa 7. Reka tuwasome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, wumve icyo Paul avuga ahamya. Avuga ati guhomba ku by'isi kubwo gutunga Kristo. Niba ushaka kugumana na Yesu, hari icyo bigusaba, icyo ukimenye. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. 7. Abafilipi 3:7. Nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'ubu nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo, kandi mboneke ko ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo. Iki ni ikintu gikomeye cyane kuri Paul. Umurongo wa 10. Kugira ngo mumenye, menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kujya shushanywa no gupfa kwe ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Suko maze guhabwa cyangwa mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye. Bene data, sinibwire ko maze kugifata, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere.
ndamaranira kugeraho nta dutanguranwa ari muri course ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Nuko rero mwabatunganijwe mwese mwe uko mungana mwe namwe muba ariko muhuza uwo mutima, kandi niba hariho kibatekeresha ukundi cyose Imana izakibahishurira nacyo. Ariko rero ukuri dusohoyemo aba ariko dukurikiza, Imana ifashe nawe kandi Imana igufashe. Ariko aya magambo ndayakunda yo kuva kuri 7 kugeza kuri 16. Ariko ijambo nyamukuru rihatse ayandi nashaka gutsindagiraho ni iringiri ryo ku murongo wa kangahe wa 8. Ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu, kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo kandi mboneke ko ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva amategeko, ahubwo mfite kuzanwa no kwizera Yesu Kristo. Rero shuti z'Imana, aha nibutse umunzani muri iri somo yuko Paul yagerageje nawe gushyira ku munzani areba ibyo ibifitiye inyungu, areba ibi arangije areba na Kristo. Niba mwibuka wa munzani ya balance ifite inavuga ngo nk'isahani, uruhande rumwe kagira irundi sahani urundi ruhande, uruhande rumwe rukabaho Yesu indi sahani kabaho ibyo byose ukunda. Aho rero niho Paul avuga ati ibi ndemeye ndahombye ndabyihoreye mpisemo Yesu, ndaza kukwereka n'ahandi hantu handi nongeye kwibuka umunzani. Kuko ubu Kristo butarimo guhomba mwana w'Imana aho uzajya hose, ubu Kristo butarimo guhomba, ubwo si ubu Kristo. Ese guhomba iki? Guhomba Paul nibyo avuga ngo byarinda ni uguhomba mu byukunda, kuko uza mu bwami bw'Imana, uza mu gakiza, rekaba ariko mvuga ufite ibyo wakundaga, ariko ibyo wakundaga ibyo ukunda hari igihe usanga ibyo wakundaga bitandukanye n'ibyo Imana ikunda n'ibyo Yesu akunda. Si Yesu rero wiringaniza nawe ngo ahombe ibyo akunda ngo agukuri, ni wowe nige duhomba tugakurikira Yesu. Aho rero niho tudashaka, ariko tugomba mu izina rya Yesu Kristo niba dushaka kugeraho tumaranira ku iherezo ryiza. Nicyo ugomba kwemera kuvuga uti mu byo nkunda hari ibyo umwami wanjye adakunda, nemeye kubihara, ndetse n'isengesho ryawe ejo bundi rikazahinduka ugatangira kuvuga ngo umwami Yesu dore icyo nshaka, ariko ntibuko nshaka bibuko ushaka, ntibuko nge nkunda ahubwo bibuko ukunda. Rero mu byo ukunda harimo ibyo ugomba guhomba, uti nkikize hari abantu ukunda. Ibyo se Imana yanga abantu? Oya, kuko ushobora kwibaza ati se ne kiriya cyanditswe ngo utanga se ngo utanga nyina. Iyo usomye Matayo ibice 10 ku murongo wa 37 havuga ngo iki? Haravuga ngo ukunda se reba so ukubyara, ukunda se cyangwa nyina cyangwa abana kubandutisha wa munzani wanjye uragarutse, ntakwiye kuba uwanjye. Akubwo murumva iryo jambo iri ibiri kuba rimbuka no bupfu, ariko kubakizwa ni imbaraga. Ibi ntabwo ushobora kubibwira umuntu utarakizwa, iyo ubibwiye utarakizwa abicisha mu bwonko bwe akavuga ati uyu Yesu kwangisha nyokosha, uyu Yesu kwangisha so, uyu Yesu kwangisha wo muvukana, uwo se ni Yesu? Ntagavuze ngo ubanze, ahubwo yongera akakugarura ngo wite ku babyeyi bawe, wite ku utita ku bavandimwe we be uwo ngo wakwiriye guhanwa. Ariko hishurirwa ibanga ririmo ni wa munzani, ya sahani ebyiri ziba ku munzani, niba mwibuka wa munzani ubahimi amasahani abiri, isahani imwe iriho Yesu indi iterekeho mama,
yiterekeho papa, yiterekeho musaza wawe, mukuru wawe, inde iterekaho nibindi. Hanyuma nubona ari byo biremereye kuruta Yesu, uzamenye ko utari umukristo Imana ishaka. Uko niko kuri, kuko Yesu aravuga ngo uwo ntakwiriye kuba wanjye, akongera akavuga ngo uwo ntago yaba ari umwigishwa wanjye. Ibaze ko Yesu agezaho. Nshuti z'Imana, ni mwemere ngo dukizwe, kandi dukizwe uko Yesu abishaka, bitari uko twe tubishaka cyangwa tubyumva. Hari ibyo ukunda, Imana ishimwe ko ufite ibyo ukunda. Hari abantu ukunda, ariko hari abantu Yesu adashaka ko ubakunda uko adashaka, ahubwo bakunde urukundo rw'Imana. Kandi hari abantu Yesu adashaka no mu buzima bwawe ko mukomezanya, ntaga kubwira ngo bice cyo bashyire hara azakumwemerere gusa, azakwereka buri muntu wese place ye, azakwereka place y'umubyeyi papa, azakwereka place ya mama, azakwereka place y'uwo muvukana, azakwereka place y'umugabo, azakwereka place y'umugore, azakwereka place y'abana, azakwereka place abo bose akwereka place yabo. Hari ibintu ukunda Yesu adakunda. Ese ni Yesu uzemera kurekura, ni wowe uzemera guhara? Aho ni ikibazo kiri. Ariko hari ibintu ukunda Yesu adakunda. Emera uhombe, niba ushaka Yesu emera uhombe, maze usigare ku buhamya utishaho rwose kera shana ukuntu nagakundaga gakonje, naragakundaga gakonje, ataiko jye burya sinagakundaga, nagakundaga katakonje cyane kandi kadashyushye karimo aho hagati. None Yesu katagashaka mu buzima bwawe, urahomba cyangwa urakomeza uti Yesu ndagukunda ariko naka nakonda gakunda? Uwo rero ntaguri umukristo. Uko niko kuri. Nibo uti nkunda ibitotsi, nkunda kuryama mu gitondo, ni byiza, Yesu ajya abyemera nta kibazo. Ariko se wibikunda kugeza aho Yesu agukenera mu gitondo adashobora kukubona, kuko wowe muri kamere yawe, kuko uzi kutegeka nabo mu rugo ngo ntihakagire n'inyoni ivuga, ngo ntihakagire umuntu mbyutsa, n'uwavuga ati ashatse kumbyutsa mubwire ko ntahari. Ariko Yesu ntago bajya mubwira ngo ntuhari, biryama ibyo bitotsi ryoherwe mu gitondo nijoro ryari. Ariko Yesu umwami, abo umwami, naza agakomanga, ugire vuba ukingure, ugire vuba ubyuke, wivane muri ubwo bushyuhe, wivane mu byuke, ujye aho ugomba kujya, utangire uvugane nawe. Uko ni aho rero ntuzabura imbata y'ibitotsi. Emera uhombe. Hari ibyo ukunda kwambara Yesu adakunda. Hari ibyo erega ntago umuntu yabirondora, tubirondoye nibyo bihinduka amategeko. Ariko Yesu wawe ni mubana azajya kwereka ati iki uragikunda kugisingikunda, uremera kukireka cyangwa ntago ubyemera. Uko ni kwese tukwiriye kubana. Imana idufashe. Hari ubwo rero twe Imana idusaba guhomba mu byo ufitemo inyungu. Ni inzira wari waramenyereye uboneramo amafaranga. Ariko niba warakijijwe waravutse ubwa kabiri, hari inzira Uwiteka Imana atazongera kugukundira ko arizo ukomeza kubonamo amafaranga, ko arizo ukomeza kubonamo inyungu. Aho biba birangiye. Hari ibyo azakwemerera, ariko n'ibyo atazakwemerera, kubera ko ibyo bihabanye n'ubwami. Hari ibyo, hari ibiguha umunezero, ariko Yesu atemera. Ibi wibaza ko ari byo bitanga umunezero, ariko njye hari ibindi, ibi simbyemera. Uremera kubihomba, uremera kubihara. Hari ibigushaka. Reba nka umukozi w'Imana Yosefu akunzwe na muka Potifari, ate turyamane, atoya sinshobora, ndemeye guhomba ibyo byose, nakora nte icyo cyaha, nkacumura ku Mana yanjye. Rero nshuti z'Imana, ngana ku musozo nakubwira ngo ubuzima bwa Gikristo bugusaba guhomba, bugusaba kugira ibyo uhara. Ubwami bw'Imana
nibwo bukristo rero ubwami bw'Imana bukristo bwinjiyemo hari ikintu kimwe ijambo ry'Imana nakunze Matayo 13:44 Matayo ibice 13 ku murongo wa 44 dusoza reka tuwasome vuba ijambo ry'Imana riratubwira ngo iki burya ngo ubwami bwo mu ijuru ni ubwo egal ubukristo ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'izahabu zahishwe mu murima umuntu azigwaho arazitwikira aragenda muri uko kugenda ntago yagiye ngo agumiye oya uwo munezero umutera kugura ibyo yaratunze byose yemera kubirekura biragenda hanyuma ngo byose ngo abone uko ngo abone kugura wa murima donc hari icyo nsabwa guhomba kugira ngo singire ikindi rero ubu Kristo utabusobanukiwe nka zahabu ubwami bw'Imana utabusobanukiwe nka zahabu nk'ikintu cy'agaciro ari cyo Paul yavugaga nk'ikintu cy'agaciro nk'ikintu gikomeye shuti y'Imana ngo wemere uhombe icyo kintu warusanganywe ariko kugira ngo wakire ikindi gikomeye iyo zahabu yindi shuti y'Imana ntabwo byakunda ko uba uwa Kristo cyangwa umwigishwa we conclusion yanjye ni iyi genzura neza mu bukristo bwawe ese hari icyo wumva mu rugendo rwa Kristo kuva yinjira mu bwami bw'Imana hari icyo ari wahomba ku bwa Kristo tugira ngo wigenzure nanjye nigenzure hari icyo ari wahomba ku bwa Kristo icya kabiri ese ubuzima buhomba niba gihari bwarakomeje cyangwa bwarahagaze niba bwarahagaze n'ubu Kristo bwawe bwarahagaze ubwo rero ongera usabe nanone ubuzima bwongere bubeho nongeye kukubwira ngo Yesu ngo arahindukira areba abantu benshi bari kumwe nawe atangira kubabwira rero amagambo akomeye yo kwemera guhomba no kwiyanga bakikorera umusaraba nkuko ku cyumweru umushumba bitwigishije rero kugira ngo uve muri crowd bigusaba kugira ibyo uhomba dusenge Imana data mu izina rya Yesu mwami uko niko kuri ntako dushaka ariko niko kuri mwami tutemeye kugukurikira ariko tugize ibyo dusiga ntago twaba turabigishwa bawe ndagusabye rero ngo mwa nge n'uyu mwene data wumvise iyi audio mwami ndagusabye ngo utubashishe pe turagukunda mwa ariko na bya bindi byose turabikunda none mwami urimo uradusaba ngo nitubirekure ngo nitubihare utwemere tubihombe erega mwami imbere hari yatuzunguka byinshi nta nubwo tuzongera kwibuka nibi bingi bitwasize mana kubera ubyiza tuzaba twaronse hari imbere ndagushimiye nguhaye icyubahiro komeza mwami imana ubane nanjye ubane n'uyu mwene data twese tubashishe komeza mwami imana tuvangurire ibishimwa mu bigawa komeza mwami imana udufashe twemere duhombe kugira ngo dusingire iyo zahabu twongere dusingire ibyo byiza watubikiye twongere mwami turushaho kuba abawe kubera ko mwami hari ibyo twemeye gusiga urakoze mwami erega mwami iyo twemeye tukabisiga iyo twemeye tukabihomba nibwo dusigarana ubuhamya naho ubone nta buhamya tukigira kubera ko twanze guhomba ariko umuntu wese wemeye guhomba afite ubuhamya ndagushimiye mwami mbashisha bashisha uyu mupapa bashisha uyu mama bashisha uyu musore uyu mukobwa tubashishe mana mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima mwami soje nsenga mvuga ngo Uwiteka iri jambo rije ridusanga turi mu bihe bidasanzwe mu gihugu ndetse no mu isi aho turi mwami tugoswe n'icyorezo cya COVID Uwiteka ubutabazi niwe tubutezeho ni wowe twiringiye turagutegereje ngo dukize kandi ngo tugire neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo vuga amen Imana ikugire neza huri nabawe kandi murindwe umwuka wanyu urindwe ubugingo bwanyu burindwe n'umubiri wanyu urindwe
mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Shalom. Thank you.